Yesu Kristo atangira ivugabutumwa rye avuga ko yari atuye mu mujyi w'i Nazareti, arimuka avayo ajya gutura i Kaperinawumu hafi y'inyanja y'i Galilaya. Aho niho yatangiriye kuvuga ubutumwa bwe, ariko inkuru ye ivugwaho kenshi, ndetse n'abanditsi ba Bibiliya bagiye bandika ibitabo bya Bibiliya bagiye babivugaho bitandukanye, nka Matayo, Yohana. Abo bo ni abantu banditse ivanjiri, ariko izo vanjiri bo babyandika nk'umuntu babanye nawe, baramuzi neza. Ariko Luka na Mariko bo babyandika inkuru babwiwe y'imvaho, babwiwe nk'imvaho nyine, bakabasobanurira bakababwira ukuntu byagenze. Rero bose bagenda bandika inkuru babwiwe, ari Luka ari Mariko. Ariko Yohana we yabanye na Yesu, we barakoranye, yaramutoranyije mu ntumwa 12 yatoranyaga, na Matayo nuko, nk'uko yatoranyije izindi ntumwa niko yatoranyije na Matayo. Rero abo ngabo bose bagenda bavuga ubutumwa bwiza bwa Yesu, ariko mu bigisha bose bigishije inkuru za Yesu Kristo, iyo bagiye gusomya inkuru ya Yesu Kristo cyangwa se bigisha, baravuga ati reka twumve ubutumwa bwiza bwa Yesu ko bwanditswe na Matayo, ubutumwa bwiza bwa Yesu ko bwanditswe na Yohana, ubutumwa bwiza bwa Yesu ko bwanditswe na Mariko, cyangwa se ko bwanditswe na Luka. Ntabwo bavuga ubutumwa bwiza bwa Luka, bavuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na runaka. Rero izo nkuru zose zigenda zigaruka ku bitangaza n'ibimenyetso Yesu yagiye akora, cyangwa se kwirukana abadayimoni no gusengera indwara no kwigisha abantu ubudahwema, kwigishaga abantu kuva mu byaha bakayoboka inzira y'agakiza, kandi kari we gakiza, kari we mucyo. Ibyo rero ntabwo babyumvanaga kimwe neza n'abayobozi b'Abayuda bari bariho icyo gihe, cyangwa se abayobozi ba Isiraheli icyo gihe, uko bari bameze, cyane cyane nk'umwami. Ntabwo yabyumvaga neza, ku buryo Yesu Kristo yazaga avuga ngo ndi umwami w'abami, cyangwa se ndi umwami. Ibyo bintu byose byamuteranyaga n'umwami, cyangwa se ibindi bikaba byamuteranyaga n'abayobozi ba Isiraheli, aribo banditsi, abafarisayo n'abatambyi. Yazaga avuga ko ari umwami cyangwa se ari umutambyi mukuru, ukibaza, bakabyibaza nawe bikabacanga, ku buryo bahoraga bashwana nawe. Mbese amategeko y'Abayuda yagenda uko yari ari, we yazaga aje kuyavuguruza. Nk'isabato byaraziraga ko umuntu yakora ku isabato, ariko Kristo aza akora ibimenyetso ku isabato, akavuga ngo njye ndi umwami w'isabato. Icyo kintu rero Abisiraheli kikabashengura, kikababaza, kigatuma bibaza uburyo umwami w'isabato abaho. Hari naho yavugaga ngo njye nturuka mu ijuru, ngo ariko mwebwe muri ab'isi, ngo njye ndi umwana wa data, njye ndi umwana wa data, kandi data turi umwe, ngo data ari muri njyewe nanjye ndi muri we. Ibyo bintu rero bigatuma bashaka no kumutera amabuye ku buryo bamwica. Mu ivugabutumwa rye yagiye kenshi bashaka kumwica, akabimenya agahunga. Yize kujya i Buyuda, akoraho ibitangaza, akiza abantu, bashaka kumutera amabuye, arahunga. Aribwo nabwo yashatse gusubira, yagiye kuzura Lazaro, nabwo bashaka kumuterera amabuye, nabwo arahunga. Agiye gusubira kuzura Lazaro, abigishwa baramubwira ngo ni gute, ngo ntusi ngo turasubire gute, ko wibuka ko ubushize bari bagiye kudutera amabuye. Ubundi aremera aragenda. Ariko ni ukuri ubutumwa bwa Yesu Kristo Abayuda ntibabwumvaga, abenshi ntibabyumvaga. Nibwo yabazuriraga abana, nibwo yabakirizaga abarwayi, ariko ntabwo babwumvaga neza. We yari abizi neza ko n'ubundi uko byagenda ko ariko kose ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo azamanuka akaza kuvuga ubutumwa, ariko ab'isi ntibamwemere. Ibyo byo yari abizi, yari azi ko atazemerwa, ariko uko byagenda ko ariko kose yari azi ko the end, cyangwa se irangira ryabwo, ari uko umwuka wera azaza akabemeza iby'ibyaha, ubutumwa bwiza bukagera ahantu hose. Ageze i Kaperinawumu rero,
yigisha abantu iby'ibyaha, kuva mu byaha no kureka ibyaha, ndetse akiza abantu uburwayi bwabo, abakiza n'abadayimoni, ahagurutsa ababana n'ubumuga bwo kutagenda, ahagurutsa ahumura abantu, ababana n'ubumuga bwo kutarora no kutavuga no kutumva. Abo bose yagiye akora ibyo bitangaza, yagiye akora ibyo bimenyetso i Kaperinawumu. Ava i Kaperinawumu ajya n'ibindi bice byose, i Nazareti aho yakuriye. Nubwo batamwemeye, ageze i Nazareti ho ngo yahaye ububasha intumwa ze kugira ngo arizo zikora umurimo. I Kaperinawumu rero hafi y'inyanja aho ngaho niho yahuriye na Petero na mwene se ari we bitaga Andre. Niho yabatoranyije avuga ngo munkurikire. Yigira imbere atoranya Yohana na mwene se Yakobo, nabwo arabatoranya avuga ngo munkurikire. Izo ni zo ntumwa za mbere ahagurukanye bwa mbere, atangira umurimo wo kuvuga ubutumwa, ndetse atangira rwose kugendagenda ubutazongera gusubira inyuma iwabo. Yakoze umurimo hakurya y'inyanja y'i Galilaya, akora umurimo hakuno y'inyanja y'i Galilaya, akora umurimo i Galilaya hose, akora umurimo i Nazareti, akora umurimo mbese avuga ubutumwa ahantu hose. Aramanuka ajya n'i Yudaya avuga ubutumwa, yambuka n'uruzi rwa Yorodani ajya hakurya avuga ubutumwa. Mbese Yesu Kristo yavuze ubutumwa pe! Ivugabutumwa rye rero ryatangiye aho amaze kubatizwa na Yohana, ageze mu butayu, agiye gukora amasengesho y'iminsi 40. Rwose ageragezwa na Satani muri ubwo butayu. Ubwo butayu rero yavuyemo afite imbaraga n'ubushobozi, afite Mwuka Wera, afite ubushobozi bitari bya bindi twabwiraga mu myaka 18 ye, cyangwa se muri ya myaka 18 kuva kuri 12 kugeza kuri 30 yikoreraga imirimo isanzwe aho. Ariko Yesu Kristo yaje aje gukuraho urujijo rw'abantu bari barimetse amategeko mu mutima yabo, ariko nta gakiza karimo, gutinya itegeko, ariko ubundi yakabaye abikora. Arabwira ati nubwo ntaje gukuraho amategeko, nubwo nje kuyakomeza, ariko mureke ibyaha, mureke ibyaha. Yesu Kristo yigisha ku cyaha, akakora n'ibimenyetso, akora ivugabutumwa risesuye rwose. Mu bantu bamukurikiye rero hari harimo abantu benshi bari baragiye bamukurikira kubera ibitangaza Yesu Kristo yagiye abakorera, bakamukurikira. Hari abo yazuriraga abana bakavuga bakiyemeza kumukurikira, hari abo yakizaga ubwabo ubumuga bwabo bagahaguruka bakamukurikira. Mbese bari benshi. Ageze aho atoranyamo intumwa ze 12, arazitoranya zikajya zimukora. Abo ngabo bakaba bari bo bantu babana ba buri munsi, bakajya batumaho akeneye kubatuma, aho atakabaye ajya, ndetse bakamuherekeza mu mirimo ye yose, aho yabaga ari, aho yabaga yarimo agendagenda avuga ubutumwa, bakamufasha. Izo ntumwa 12 hari harimo intumwa, amazina y'abantu benshi, ariko hari harimo n'umugabo bitaga Yuda w'Isikariyote, ariwe wamugambaniye. Turaza kubabwiraho ukuntu ubugambanyi bwa Yuda agambanira Yesu Kristo, ariko ubutumwa bwiza bwa Yesu bwagiye bushenjagura imitima y'abantu, bagakizwa, bakamukurikira, ndetse benshi bikabarakaza. Mu bayobozi bo rwose byarabarakaza ku buryo bifuzaga no kumwica hakiri kare, kuko yagendaga avuguruza amategeko y'Abayuda ya mbere, akongera mbese yagendaga avanga Abayuda, uburyo yateranyaga Abayuda n'abayobozi babo, ukabona rwose ko bafite umuntu udahagaze neza, cyangwa se bagahora bafite ubwoba bw'uwo muntu. Icyo gihiriri cy'abantu, abantu ukuntu bamufata, sosiyete ukuntu imufata, bagahora bafite ubwoba, bakavuga ati uyu muntu ashobora kuzadusimbura se, cyangwa se uyu muntu ashobora kuzadutwara abantu. Icyo cyari ikibazo cy'Abayuda bahoranaga buri munsi, bafite ubwoba. Niyo mpamvu bavugaga ati tumwice uyu nguyu, nta yindi mpamvu yo kugumaho, reka tumwice.
ariko Yesu Kristo ntabwo ari icyo yabaga agamije. Ntabwo yari agamije ubuyobozi bw'isi, yari agamije gukura abantu mu rujijo, gukura abantu mu byaha, ndetse no gukura abantu mu bo Satani yatwaje igitugu. Hari abari baratewe n'abadayimoni, Yesu Kristo akabakiza biberaga mu marimbi, Yesu Kristo akabakurayo bagakira. Abayuda ibyo ntabwo babibonaga, kubera ko hari undi mutima bari bafite bamugiriraga utandukanye no kureba ibyo akora, ahubwo bakareba ibiri inyuma adatekereza. Yagiye azura abantu bapfuye babirora, urugero nka Lazaro amuzura barabibonye ndetse bemera icyo kintu, ariko mu kujya kubambwa kwe abo ngabo babibonye barebaga azura abantu, babonaga akiza ibimuga, babonaga akiza abantu batarora. Abo nibo bongeye barahaguruka bavuga bati nabambwe. Yesu Kristo rero umuntu umwe yatoranyaga, ntabwo yabaga atoranyije abasirikare cyangwa se abantu bakwiye kumurinda, ahubwo Yesu Kristo yatoranyije intumwa mu buryo bwo izo ntumwa yajyaga ajya kwigisha, yaba yigisha abantu benshi, bo bakaba bari aho ngaho nabo bumva, akigishiriza abantu mu migani ntibabisobanukirwe, ariko ku ruhande yabamara kwicara ku ruhande we akabihererana. Yagiraga inyigisho nyinshi yigisha abigishwa be, ziriya ntumwa ziherereye cyangwa se inyigisho za rwihereranwa. Impamvu rero twavuga ko atari abasirikare yari azanye bo kumurinda cyangwa se abantu bo kumumara ubwoba no kugendana nawe gusa byonyine, Yesu Kristo yaje afite misiyo yo kwigisha abantu iby'ibyaha no kuva mu byaha, akabigisha ubwami bw'ijuru. Ariko akavuga ati nyamuneka nubwo nigisha abantu mu gihe gito nzamara aha ngaha, reka nsige abo nigishije neza bonyine babizi babifate, noneho nimara kugenda bazakora umurimo wisumbuye ku wo njyewe nakoze, mbese umurimo ugere kure cyane. Iyi niyo mpamvu rero yagiye atoranya abo bantu intumwa 12 akaziha imirimo, ariko nubwo yatoranyije intumwa 12 hari harimo 11 bazakora umurimo amaze kugenda, ariko harimo n'umwe uzakora akazi ko kumugambana, kuko we yari abizi ko azapfa. Yari abizi ko rwose ibyo avuga ab'isi batazabikunda, kandi Satani yahoraga yinjiza abantu b'abayobozi cyane cyane b'abayuda mu ishyari n'itiku ryo gufata Yesu Kristo. Niyo mpamvu rero Yesu yari azi ibyo arwana nabyo, yari azi ibyo yigisha, yari azi imbuto arimo kubiba icyo izakora, yari azi n'abibangamira abo ari bo. Niyo mpamvu rero yari abizi neza ko atazamara igihe, akicaza intumwa ahantu bakabigisha gusenga. Hari aho yabigishije gusenga, hari aho yabigishije kuvuga ubutumwa, igihe yaboherezaga bonyine kujya kuvuga ubutumwa, baheza n'ububasha bwo kwirukana abazimu n'abadayimoni no kurambika ibiganza ku barwayi bagakira. Ibyo byose byari uburyo bwo kubatyaza no kubigisha umurimo umunsi azaba ahari. Aravuga ati nzagenda, atari meze nk'umuntu uzasiga intama mu masega, muzirinde. Ibyo rero ni uburyo yabigishaga, ni uburyo yagendaga abahereza inyigisho n'amahugurwa no kubatyaza, cyane cyane kugira ngo bazavemo abantu bakomeye. Urugero nka Petero, we yaramubwiye ngo nagutoranyije uri umurobyi, ariko uzahinduka umurobyi w'abantu. Urumva yari amagambo y'amarenga y'uko bazakora umurimo utandukanye n'uwo bakoraga, ariko bakawukora amaze kugenda, kuko we yari abizi neza rwose ko atazamara igihe. Iki ni igice cya kabiri cy'inkuru ya Yesu Kristo. Ubutaha tuzabazanira inkuru ya Yesu Kristo, igice cya 3, ubugambanyi bwa Yuda, ndetse n'uburyo Yesu Kristo yabambwe n'uburyo yazutse. Iki ni igice cya 3, ariko iki cyari igice cya 2 kibabwira ubutumwa Yesu Kristo yagiye avuga n'uko n'abayuda bamufataga. Murakoze. Iyi ni Elayon Mountain TV. Ntiwibagirwe gukora subscribe, ntiwibagirwe gukora share, kugira ngo bino biganiro bijye bigera ku bantu benshi kandi bihindura imitima y'abantu, mudufashe kuvuga ubutumwa. Murakoze. Ciao, shalom. Iyi ni Elayon Mountain TV. Imana ibahe umugisha.